Murakoze, tugiye kwiga ingombajwi pa. Reka dutangirire kuri pa zo mu cyapa. Reka dutangirire kuri pa nkuru yo mu cyapa. Pa nkuru yo mu cyapa. Pa nkuru yo mu cyapa. Nuko nguko yandikwa. Iyo ni pa nkuru yo mu cyapa. Pa ntoya yo mu cyapa. Nuko nguko yandikwa, iyo ni pantu yo mu cyapa, pankuru yo mu mukono. Nayo nuko nguko yandikwa. Reka tuvuge na pantu yo mu mukono. Pantu yo mu mukono. Nayo nuko nguko yandikwa. Mu byukuri urabona yuko zino pa zitandukanye. Pa zo mu cyapa natwakirize zifite, mu gihe pa zo mu mukono zifite utwakirize. Ikindi ni uko icyapa kitaberama mu gihe umukono uba uberamyemo gakeya cyangwa se gatoya. Murakoze cyane. Amazina ni Justin Niyonkuru. Mukore subscribe, mukande no kunzogera kugira ngo ibyo tubagezaho bijye bibageraho mu buryo bworoshye. Mukande mukore comment igaragaza icyo mutekereza ku byo twabatangarije. Ikindi musangize abantu mukoresheye kugira ngo nabo bamenye ibyano masomo. Murakoze, turabakunda ku mutima.